ariko noneho ni byiza ko uhaguruka uhagurukiye n'ikintu kiruta amafaranga kuko aya mafaranga mvuze navuze ko kiri mu bintu abantu bakunze gikunze kwica byinshi kuko aya mafaranga iyo ariyo aguhagurukije uyashakira hasi no hejuru ukagira naho uyashakira no mu byo utakabaye ukora kuko nta murongo muzima hagurukanye na mpamvu ifatika bagurukanye ruta ya mafaranga kandi iyo impamvu ya rusa amafaranga n'amafaranga menshi azanyuma kuri cya mafaranga ako kandi turaza kukareba rero hari imbuga nkoranyambaga muraze dusobanuriye neza mutubwiye n'ibyiza byabyo wenda nibibi turaza kubibona ariko noneho hari abantu batatu yego hari umuntu ukoresha ufite rwa rubuga nkuko Il de Brand yazitubwiye hari ukora akavuga ati ngewe ngomba kuvuga ibi ngomba kubereka ibi ngomba kugira gute hari wa wundi ubireba yego niba n'umukiriya simbizi ko turi umwe ubikurikira hari noneho n'ibintu biriho bishobora kuba ari ibintu cyangwa ari abantu bariho ari bo content cyangwa se ari bo makuru ari matango yego ndimo ndareba aha hantu turebe kuri bya byiza mwabitubwiye ariko noneho turebe dufashe ku rugero nk'umuntu ufata urugero duhere ku ngero zitandukanye tumaze iminsi tubona rwose twumvishe amafoto amavideo ngo hari n'andi ari mu nzira hari n'abantu nabonye barimo babibyazamo umusaruro ati dore ya video abantu bose bagahita baza biruka iyo mutabonye yahageze nari nzi ko ari yayindi ugasanga abantu twebwe tubireba cyangwa nk'abakiriya tubikurikira turakanuye kubera ibyo bintu birimo bizana rekereje nukurekereza cyane rwose aho mita nibaza se uwo muntu dukurikije ibintu bine umaze kutubwira bibayo uyu muntu usakaza ayo makuru adasanzwe iyo kaba ayo mafoto ayo mavideo n'ibindi abashaka iki muri ibyo bintu bine iki hari ikintu cy'ambere kikiri kwica cyangwa se kiri no guteza ibibazo cyane muri iki kinyejana turimo ni ikintu cyo gushaka kugira influence cyangwa se mvuge ngo kumenyekana wenda mbikure muri influence kuko bya bibaye bigari cyane kumenyekana umuntu abe muto abe mukuru abiki twese turi gushaka kumenyekana ariko nyine muri kwa kumenyekana ugasanga ntago ari byo nakomeje mvuga ugasanga ntago uri kwita ku kintu kizima cyatumenyekana ukamenyekana mu bintu bizima ntago ndibuze kuba nk'ucira abantu rubanza mvuge ngo hari umuntu ubyuka yagambiriye kubaga abantu cyangwa se kubahereza amavideo urukoza soni ariko uzarebe burya abantu benshi bazipostinga cyangwa se banazishyira kuri izi mbuga n'aya mashusho n'aya mavideo azabanza ijambo rivuga ngo ngo ari waboneye video ya naka ngo kanda foro ngo kanda foro ngo noneho ngo ndahita nyigwa muri DM ubwo ni muri inbox urumva ikintu ashaka cyambere ni followers kandi reka nkubwire nkawe ubikora abo bafollowa ubabonye kubera iyo video ushyizeho na video utari nziza ariko za soni bivuze ngo abo bantu baje kureba iyo video bivuze ngo iteka ryose bazaza bararikiye guhora babona izo video zisa gutyo igihe uzaba utabahaye izo video bazagenda bivuze iki wigwirije abantu batazagira ikindi kintu bakumarira ni imibare hari icyo se sicyo yashakaga imibare se yamamariye iki niba wenda akurikirwa n'abantu 200 yashyiraho post ugasanga reka inzu n'abantu 5 rwose iyo mibare yagushimisha ahubwo se uzasanga nakagenda gakabije na byanyu byose biri buze kuviramo aho ngaho cyane ubwo wenda duhite tunabihuza n'ubuzima bwo mu mutwe nk'uko twabivuze nibyo n'undi wese no kuri za mbuga zindi umuntu ashyizeho ikintu yiteze ko bari bucyakire na yombi ndetse benshi bikaza bitandukanye n'uko yari abyiteze uwo muntu yiyumva ati dokta ariko yenda mbere y'uko tunagera naho hantu ndimo ndibaza yego yamenyekanye nicyo yari agambiriye yabibonye nubwo bwose ndi ubutaha video atazayibona cyangwa azanayishakisha mpaka ayibonye sibyo nanayibura ashobora kuzashyira hiya nawe abandi ntabwo ari ngombwa n'abandi azabashyiraho icyo gihe uwo muntu ubikoresha hari ikibazo ashobora guhura nacyo cyo mu buzima bwo mu mutwe kubera ko abo yashakaga yayishyizeho wabazagira abamukomokaho n'iki aba yabitekerezaho ntabwo bino bintu yabikora kuko ntekereza ko uko utakishimira ko ifoto yawe
ibikorwa byawe bibi bijya hanze niko utagakwiye kuba wishimira ko nibyundi bijya hanze uriya muntu ingaruka biri bumugireho ntiziri bugarukire kuri we biragarukira no kuba mukwazamukomokaho cereka agize amahirwe gusa akumva nkuko nk'ibi byose tuvuga n'iki nabandi nubwo bujyanama n'inshuti cyangwa se umubyeyi wacu leta ikamucyaha akabyemera gatuza nase narinzi ko uwo bigiraho ingaruka ari wabundi babikoreye kuko uri ujya kubikora kenshi niko njya mbibona bayatwitse kandi bakanabibona icyambere abafite izina ritazwi yiyita izina hari batubwiye ngo ni ingwe y'umukara ugasanga afite izina ritazwi amafoto ye donc izindi information zigaragaza uwo nyawe kugira ngo tumumenye ntituyabone ibyo bintu izo ngaruka zagugeraho nase utekereza ko ingaruka z'ibintu bikugeraho ni ingaruka zibiturutse muri societe bikuzaho ntuzi ko ari ingaruka zibikugeraho ziturutse indani muri wowe kereka wende icyo ngicyo atari cyo cyumvikana ariko burya bimwe mu bintu bitwafekta cyangwa binaduhindura abo turi bo icyambere nibyo twakira ibyo twumva ibyo tubona none hari nibyo twe dutekereza muri twebwe urumva ni uri kwakira ibintu biri kwica imitekereze yawe reba nawe uhora buri munsi uri gushanga video ya naka video ya ni nizo chats uhoramo uvuga ngo umunshakire gose urumva umuntu mu mutwe we hari igitekerezo kizima kirimo se urumva nawe ubwe ari kwica ari kwiyangiza ubu ngubu yego unasibye nicyo ngicyo kuvuga ngo wenda kwica ubu ngubu ugira ngo uwo muntu yitwa gutyo akorera mu gihugu cy'u Rwanda yabura kumenyekana babishaje baramenyekana beshi ugasanga wa wundi n'ubundi wagishyizeho yibwira ko yisizina rimwe ahubwo se ugira ngo kwiyita irindi zina byose ikibazo kuki utiyise amazina yawe kuki wowe utari proud utanyuzwe utishimye ibyo uri gukora kuki wiyisa andi mazina icyo gacyo mu mutwe cyamaze guteza ikindi kibazo cya identity noneho uwo ngo njyewe nibazaga yuko ubikorerwa ari ufite ikibazo n'ubikora afite ikibazo nawe afite ikibazo gikomeye cyane hanyuma rero ubikorerwa wabikorewe tuvuge ko ibibazo biragaragara afite ibibazo ese yakwitwara ati abantu bamukikije bamufasha gute kugira ngo icyo kibazo kiki uwo washyizwe hanze hari ikintu dusigaye twihutira ni cyiza ariko ntagarikiza cyane cyo guhita tu judging cyangwa se cyo guhita ducurubanza gw'ikintu runaka buriya twese tugira ubuzima buri private tugira ubuzima bwacu bwite butajya hanze nshobora kuza nkuko ndi mu kiganiro bakamfotora n'urugero nsamubiranye na bal duwobiranye tu kuko wenda hari hanze ari umuntu nzi nahoberana akavuga ati muze murebe ifoto hahiye kandi ibyo bintu byabereye turi hano muri studio urumva uwo mucira ubanza ati wa muntu kabaye noneho byarangiye so ntago uri kwita ku fast kubanza gukurikira niba hari n'inzego ziri gukurikirana umenye ngo ibintu byagenze gutya na gutya noneho ukajya kumukurikiza andi magambo ikintu cyambere reka manze mpere kucyo umuntu urebye icyo bigenda akwiye gukora mbere yuko wenda ngera kuwabikorewe ababireba abakiriya abakonsomateri twebwe hari akantu ku bantu wenda bemera Imana cyangwa bemera Bibiliya kavuga ngo kari mu migani kavuga ngo ntugashyushye inkuru y'umuturanyi wawe wa muntu we wicara kuri X cyangwa wicara kuri Instagram ugakora space ugakora ama live n'iki uri kuvuga ku muntu zirikana ko umunsi umwazabaho isaha yawe bakakuvuga koko bakakota so ibyiza avuga uziga kabisa uwo muntu niba byanabaye na isamakuru meza rwose dukeneye kugira ngo tubwire usangize abantu hari ibintu byinshi byubaka byinshi hari inama nyinshi wabagira nta nubwo ariyo showbiz kamvuge no kurwa ruhande ntabwo ndi muri showbiz cyane nta nubwo natumiye nk'umuntu muri showbiz ariko nta nubwo ariyo showbiz nta nubwo ariyo makuru y'imyidagaduro kuko ibyo bintu nta muntu uri kumwangiza uri gutuma yumva we ari hanze ya sosiyete yakoze ibidakorwa n'iki kandi wabikora yabikoze we aho ari mu bwa buzima bw'utagomba no kuvogera so nabanze nkabwira abantu muri rusange b'abantu babireba b'abantu bisura ko bagomba kugenda gake ukihutira kudashyushya inkuru cyangwa se ngo sharinge ngo usangize ngo ubikwirakwize cyane ariko inkuru cyangwa video kugeraho ukayigumana ahubwo se wanayisibye
ariko abantu muri rusange muri iminsi bakunda byacitse kandi na mugenzi wawe akubwira ati ntabwo wamenyera ahantu byacitse ikindi kintu nuko ko agaho kari kuwundi ngahandura arahandurika kandi neza tukajya kugahandura rero muri iyi minsi abantu bashaka ibishyushye ari nabyo bitanga views kubazikeneye nangwa ni nabyo bitanga ikiganiro ahantu twicaye ahantu hose ibyo byacitse ibyo mushaka ko bitasakara kwari byo bitanga ari nabyo byinjiza reka tuvuge gutyo icyo rero ntago ni ikintu kigomba guhinduka ni ikibazo n'uburwayi ni nk'icyorezo ni nka mpox ni nka covid ni ikibazo ni icyorezo cyo kumva ko bya bintu bibi bya bintu negative bya bintu bibi meze kuriya ari byo bitwika ni ikibazo kuko mbere kose hahoze inkuru nziza ibintu byiza nyine bizimukabona bya trendinze byacitse niba ariko navuga byashyushye kandi atari ibintu bibi so ni byiza ariko twakongera gutekereza ahubwo ni gute byashoboka bite ko twagarukana wa mwimerere wa mbere wa ya makuru meza atwika ariko atari ya makuru yangiza cyangwa se ya makuru y'ukoza soni wenda tukiri kuri abo bakira bo ku buzima bwabo bwo mu mutwe ntabwo ari bo babikireye ntabwo ari bo basakajwe bo birebeye hari icyo bibatwara ku buzima bwo mu mutwe ego murakoze cyane icyo kibazo ni cyiza cyane ubundi zira mpande eshatu twavuze mugiye uri kuyireba urahinduka mu mutwe numara guhinduka uvuga ngo bino bintu ngiyewe wabikora icyo gihe bikoze ubwo bivuze ngo ubikora rimwe kabiri gatatu ubwo bikarangira ubaye imbata yabyo icyo ni kibazo gikomeye cyane kandi n'urubyiruko akenshi ruri gukoresha mu buryo busanzwe muri sosiyete yacu so icyo kintu rero ni ingenzi yuko gitekerezo kwa bango iki kintu ngiye kureba bigaruka inyuma bikagwa kuvuga ngo reka nyirebe cyangwa se sinyirebe hari ikindi kintu noneho kiba kiniyongeye ushobora no kuvuga ngo wenda uburyo utarayimenya bwa mbere mu gihe ukitangira ariko buriya introduction ya video cyangwa se uburyo hejuru ibintu biba byanditse ubura niba bifututse cyangwa se bidafututse ukibona titre y'iyo nkuru uzi ikibazo gikomeye ahantu kiri noneho kuri ibyo iride brand avuze abantu dufite cyangwa se ibibazo biri kubaho abantu babanza gutekereza icyo kintu ni bake kubanza kuvuga ngo reka ndebe niba kino buse kino kirangira umumaro buse iyi nkuru ni ukuri ni bake abitekerezaho nyuma bijyamo nyuma ntekereza bizafata urugendo rukomeye cyane bizafata wenda tugende kuri icyo nge ndumva aba consumers ababyakira ababisoma ababireba nibo benshi yego none kandi noneho murimo muragaragaza ko bishobora no kugira ikibazo mu myitwarire mu mikorere n'iki kuko niba njyewe nkora akazi dufata urugero nakira abantu ariko video yantwara bifite amasaha abiri umwanya nk'uko wabivuze nawe utaha yego kandi wanayishare uzi cyoroshye igikoma gukorwa nuko biribuze gusa nk'umwanzuro kuko ingano y'ababireba itaribuze kungana ingano y'abitanga ndetse n'ababikorewe ingano yari ikomeze kuba ari nkeya kugeranyije n'ababyakira n'ababikonsoma biroroshye rero ko ingamba zafatwa n'icyakorwa kiri bujye kubanza kureba ku babikora ndavuga ku babitanga aribo twebwe dukoresha imbuga nkoranyambaga icyatekerezwa cyose yaba icyo twebwe nk'abanyiri kuzi kurusha twakora icyo leta yakora icyo ababyeyi bakora n'iki gitekerezwe cyane kureba kuri bariya babikora barabitanga kuko nujya kureba ku babikonsoma bo biragoye kuza ni benshi nta n'ikintu kuko ntuzambuza gufata mega zanjye ngo mpostinge cyangwa se mbambe ngo ndebe ngo nsure n'iki waba ugiye kumva ubwisanzure n'iki ariko uriya we washyizeho zira video z'urukozasoni cyangwa n'ibindi byose turi kuvugaho biroshye ko wamugeraho ukamugira inama kuko ni abantu bazwi nibyo Ede Brand bivuzeho kuri X n'iki n'izindi mbuga nkoranyambaga ntago wakoresha amazina atazwi ku rwego ababifitiye ububasha bagushaka ngo bakubure so bivuze iki bivuze yuko isaha n'isaha ari ibintu byashyizwe imbere bagize priorite babageraho bakabashaka bakabaganiriza bigashira bikagabanuka kiri mu bintu ntekereza byafasha kandi byatanga umuti wihuse yego arakoze cyane kuri icyo kintu ariko hari ikintu mfite kongera iyo wowe ubyutse mu gitondo wenda mu gitondo urabyutse ugiye kuri telefone yawe uhereye kuri izo video ni nk'ikihe kintu wumva byakumarira so
nyuma yuko izo videos zigiye hanze ntago bivuze ngo natwe ni ngombwa yuko twazireba niyo myumvire igomba guhinduka nicyo kintu kingenze nuko ngo ushobora kuvuga ngo ese njyewe kwimenya nyeneye iki mu buzima bwanjye nyeneye kureba videos zimeze gute kugira ngo ubuzima bwanjye bukomeze bujye ahantu heza nyeneye gukora iki kugira ngo ejo hanjye hazabe heza nzagira akamaro umuryango wanje zagiye akamaro igihugu cyanje ibyo ni ibintu bigomba kwitabwaho so icyo giye ufashe umurongo w'ubuzima nta nubwo ibyo bintu kujyanira umwanya kubera ko urabyuka abantu ndabyutse mu gitondo ndasenze wenda ku bantu babikora kuva iki giye kugeza iki giye mfite gahunda kuva iki giye kugeza n'ibyo bintu ntabwo bitwara umwanya niyo mpamvu tugomba kwimenya twekimenya ese ngiye wiri the fonse cyangwa siri the brand nkene iki mu buzima ariko icyo kintu cyanjyana ahantu heza so ibyo ngibyo rero bimaze kwimenya unafata umurongo w'ubuzima bwawe tugomba gukora ibintu ubona societe yacu ubona ba cyane cyane baba consumers baba bantu tubireba baba bantu tubitu kuko urumva nihutira gupostinga kuri stati yanjye ya WhatsApp ariko abantu bari mu magroup ewana ntinde uzarebe sinzi niba mujya mubireba mu magroup inkuru isohotse kwihutira kwisharinga kugira ngo mbu wambere u break nta nubwo ndeba ngo iri the brand cyangwa Smile yamaze kuyitanga oya hita nagamo uburyo video isohotse muri ako kanya cyangwa se urupapuro runaka ifoto runaka ushobora kwisanga mu rubuga inshuro ijana na 50 cyane n'abantu batandukanye societe yacu cyangwa abantu abanyarwanda tubireba tubisoma tubyumva turi mu rwego rwo kwanaliza dufite uwo mwanya aha icyo gicyo nicyo cyo kwibaza nkuko ushobora gusanga ibyo ukoze bizakugiraho ikibazo ubuzima bwawe bwose ugomba no gutekereza kuba ngo ibi ngiye gutanga ni ibiki kubera ko mbere yuko utanga izo video byibuze ugomba kubitekereza kuba ngo ni iki ntanze ufashe nk'ibintu biri bugumura abantu nk'urugero cyangwa se izo video ziri butume abantu benshi bari bupfe mu mutwe cyangwa se bagira ibindi bibazo urazitanze utarebye nibyo bintu ese usigara wenda utekereza gute icyo kintu nicyo kigomba gutekereza so rero icyo dusaba urubyiruko cyangwa se abandi bantu dukuriye kujya tureka gusa nkaho bwa bwenge bwo gutekereza ntabwo dufite ibyo ngibyo bizaduha umurongo w'uko ejo hazaza tuzadukora ibintu biri smart so ubwo niyo mpamvu nyine mvuga ngo umuntu wese anabikoraga ubu ngubu abitekerezaho utanga ibintu nawe uri shuwa yabyo kuko nyuma yuko ushobora kuyitanga bishobora no kuvamo kuba wafungwa kandi ufunzwe ntegereza ko atari muri gereza atari ahantu heza ho kuba waruhukira wenda Dr. Bob hari nk'urubyiruko akenshi tubibona nko kuri TikTok ugasanga nk'umwana akavuga ati mbere yuko mbahasho babanza kwandire ku gasara abana nange ngira uko nigenza darushome akabanza akakumvisha uburyo ugomba akagukonvinga mbere yuko aguhasho ariko akavuga ati wowe ni umwana uri kwiteza imbere koko bareka mbanze ndikore gutyo wenda akizeho ikintu kitagize icyo gitwaye kitagize n'icyo kishe utuntu turi aho tudafite icyo ntacyo bimaze nta n'icyo byishe ariko biramwinjiriza nk'uko bavuga ese uwo hari icyo ari cyo bimutwaye nyine ubwo iyo show uri kuvuga ni ubwo ni twa video nyine kuko kuri TikTok habaho video zo kubyina utuntu nk'utwo ariko kubyo ashaka kuguza yambaye ubusa cyangwa se afite aka video k'umugurutyo urumva icyo turi kuvugaho kandi turi no kurwanya ari nacyo nahereyeho nicyo nahereyeho mvuga ku mpamvu yawe yo kuza kuri izi mbuga nkoranyambaga nari ngiye kubivugaho ni iki kigushishikaje amafaranga na amafaranga amafaranga naza kuba ariyo mpamvu iyo kuza hariye uzakora igishoboka cyose ngo ya mafaranga uyabone none ko abo mu kigero cye cyangwa abafollowers be babikunze ntago bari abantu babikunze ariko wajya kubona reka mbahereza urugero wenda twese turi hano mwaranyuze mu ishuri wajya kubona nk'iyo nko muri secondaire cyangwa se nko mu matonkome hamwe bandika abantu basakuza ko habaga hari umuntu uri kuba sakurisha none namwe mukamwereka ko mushaka kuba inkuru ze mukanasakuza ariko haba hari nk'umuntu ugiye kwandika abasakuza cyangwa se nk'umwana muyinji bakubajije ngo wasakuzaga cyangwa se twandike nde no binakomeye uravuga ngo ni kanaka none ko arakunze ibyo yakora ko arakunze ibyo yakubwiraga n'iki na story zose kuki umutanze
ariko serikali ndibo ndiye kino kintu kimwe nkoranyambaga kiba ni kintu kitwa gushukana no koshyanya nicyo kintu mbona urubyiruko rukwiye kwitondera barimo barakoshya ngo ibintu ukora babirakinze ngo wabifurenze ngo babikunze none kuki bose batari kukoreza video zabo ngo zikoresho zifatanye n'izawe zikomeze zitange show ngabitekereze gutyo niba bagukunze niba bikunze ni wakoreze video zabo nazo uzitwikishe uzikoreshe show niba koko wabona ibintu uri gukora ibyiza ikikwerekaho ko ari byiza burano muri comments barabibona uzasanga ukabije uwagukunza abwira ati nyoreza numero yawe niyo numero ari kugusaba niyo kujya gukoresha ndi mabi si yo kujya guhereza momo si iki niyo kujya gukoresha andi mabi bivuze iki bari abantu uri kwerekana buriya busa uri kwerekana biriya bakakoreka ko babikunze n'icya bari kukoshya ntago biriya bintu rwose kuri bo uri kuba nezeza byakukanye ariko ntago wababaza ati nwe mukobwa mwiza baryo kumba nkora nyambaga n'iki byose watanga urugero wavuga ati kanaka aduha show ntibishoboka ahubwo iyo bavuze bananiranye n'iki nabakora iby'urukoza soni niwe baheraho ese kuba hari nk'urubyiruko wavuga ati ntacyo mfite cyo kuramira sibyo ntacyo ntinya yes ntacyo nakwambara ubusa natukana ugeze kuri point ugeze ku ngingo kabisa ndimo ndibaza icyo kintu kiza gute kugira ngo umuntu ufite imyaka mikeya umunyarwanda kazi cyangwa umunyarwanda agire ku rwego avuga ati ntakinyamira kugusenya ugeze ku ngingo cyangwa kwiyambika ubusa nta kintu bivuze jamamfu sindi mukuru ariko reka mvuge ibintu bya kabivugwa n'abantu bakuru dufite ikibazo gikomeye cyane abantu twataye umuco urubyiruko rugenze rwanjye mbibabwire twataye umuco ndimo ndanga kugira uruhande bishyiraho nk'uruhande rw'imyemerere kuko burana mbere yuko umuntu agira ibyo yemera cyo n'imyemereza muri we ikintu cyambira abari umunyarwanda abanyarwanda dusanzwe dufite indangagaciro twese ko twaciye no mu itorero n'iki byose ibyo twarabyigishijwe ndetse no kubyigishwa ni wacu ababyeyi bacu n'abanyarwanda nta mwana mu rugo batoza kujya ku mbuga nkoranyambaga ajya gutanga show nubwo wenda hari ukuntu ababyeyi rimwe na rimwe badohoka ntibanabikurikirane ngo bamenye n'ibiri kuhabera bamenye n'uko bakumira umwana rimwe na rimwe n'ikintu kibihereza umurindi cyangwa se gituma byihuta bikaba byinshi bikanakomeza kwiyongera nuko hari ababyeyi batamenya kubikurikirana kabisa akaba abahatazi nk'umwana wagira TikTok iyo show iri kuvuga umubyeyi akaba atazi ko umubyeyi we kandi umubyeyi nta kibazo afite rwose ntago wayimurenganyiza ko izi mbuga ntagashoboye kuzikoresha ariko se twakora iki ari naho ikibazo tugomba gushakira umuti handi twakora iki nk'umuryango nyarwanda kugira ngo habeho kongera kumvisha urubyiruko kongera gutoza kongera kubwirana gusobanura kwigishanya ko ibintu bizima nyine atari biriye kuko urumva urubyiruko bino bintu turi kubivoma muri iriya si y'abazungu niba usanga nta kintu kibanga byose bashyira hanze ngo ni ukwisanzura ngo ni iki ntibitangira ariko ntekereza ko bidakwiye ntibihuye n'umuco wacu rero hakwiye kubaho ikintu cyo kongera kutwibutsa kutwigisha mu mashuri naho duca hose bakatwibutsa ku muco wacu kuko nitumara kumenya ko biriya bintu icyo biri kwica hari ahantu biri kutujyana hatariho tuzabihagarika kandi tuzabireka naho urubyiruko rw'icyo uvuga nicyo kibazo nina bavuga ati n'ubundi ntacyo ndamira n'ubundi na urumva ni ikibazo gikomeye cyane arakoze cyane kuri iki kintu avuze ariko hari ikindi kintu nshaka kuvuga ufashe ubwambure bwawe ushyize hanze abantu barabubona ugerageje no kuba unabisharinze we ku giti cyawe atari n'umuntu ubikoze wenda tuvuge ngo ni nk'impanuka bibaye ntabwo ari we wabishakaga hari ikintu cy'ingenzi ushaka kuvuga ahangaha kumva ngo ntacyo bitwaye muri aka kanya ahubwo ni wowe ufite ikibazo giteye gito abantu cyangwa se urubyiruko muri make tureba hano ahangaha ubuzima buduteretse tugeza amaso ahangaha tukareba ngo ubuzima aka kanya niba ziri kumpa wenda amafaranga runaka ndabaho muri buno buryo aka kanya
ariko wawirengagije ejo hazaza. Impamvu mvuze ngo wawirengagije ejo hazaza biragaruka cyagihe ubu utagishobora kuzishyira hanze cyangwa se wakwishyira hanze ntagire ukurira kubera ko n'ikimero bwa buryo wakururishaga bwagabanutse. Ubwo ni ukuvuga ngo birangira zitakirya niko wenda navuga zidashobora kukwinjiriza bwa buryo nyine wavugaga. Ubwo nugira imyaka 50, 60 ni ubuhe buryo uzabubayemo. Birangira n'ubundi ejo hazaza nta buzima ufite, ugatangira gusabiriza ko bati mumfashe rwose nakoze bino muri kino gihe. Niyo mpamvu tugomba gutekereza nk'urubyiruko tukareba ejo hazaza kurusha uko uyu munsi bimeze. So ubwo rero ingaruka uvuga ngo aka kanya ingaruka wenda ntazo zijyanye no kubona ayo mafaranga, uba wirengagije kureba ubuzima bw'ejo hazaza. Ibyo bintu biragaruka n'ubundi bikakwafekta kubera ko nko mu 2000 aka video nashyize kuri YouTube karacyariho abantu babatubitse abantu batubika rwose aka kabika kazagarura bajya bakira bati bari bazi ko twabyibagiye yego akagarura yankuru babonye wenda urugero bakwampotinze kuba wenda nka minister ugiye kwa minister azati uyu si wa muntu yakoraga ibi ngibi atazi ngo twarabyibagiye. Ni ikibazo gikomeye tugomba no gutekereza ejo hazaza cyane kurubyiruko kurusha uko uyu munsi bimeze. Hari n'akandi kantu nabonye, hari igihe wowe iyo foto hari wayibonye muri 2000 ariko ngiye nshobora kuba nyibonye muri 2024 ari nshyashya kuri iki cyane kayizana ari inkuru nshyashya kayishyushya abantu bakamaze byari byararangiye. Hari n'umukobwa nigeze kubona asaba imbabazi kimumbare ntigere kuri mama. Oya ubwo we urumva hari ibintu byabaye kera arangije arasiba. Yego. Asiba account ye arayisiba byose. Ariko noneho icyagiye cyo gukora ubukwe murabona save the date. Save the date isohotse. Yego. Ayo baba ni umuvuga babika. Hari abantu baza kubika. Arakazana. Ntabwo yakazana. Yazanye iyo. Arambwira urugero nkoreshe Bob. Uyu muntu uramuzi. Dore nguyu wariwe. No, icyo gihe bari barimo bavuga ngo ubukwe bwari bumaze gupfa nk'inshuro 10 kubera iki? Icyo kintu. Abantu batandukanye y'amafoto aragaruka. Kandi none ntubuze ukuzi. Apfa gupostinga gusa ati turamuzi we. Icyo kintu rero nk'uko wabivugaga harimo abantu nyine hari n'igihe twigana. Bavuga batwitse. Abasirimu batwitse reka mbikore. Ariko bikagira hingaruka. None twibanze rero ku bantu bakoresha donko babikoresha bashyiraho ibyo bintu tubona na babandi babikonsoma ariko abantu dukikije babantu birimo bibaho babikorewe basakajwe tubigitwaremo gute abantu babikorewe yeye bari hafi yabo abantu babikorewe ikintu cy'ambere ugomba gukora no kumuhumuriza kuko biriya bintu birahungabanya mujye ari proud yato ni ikibazo gikomeye n'urwaye kuko kwishimira ikintu kibi ariko none mujye mutandukanya ibintu. Hari umuntu ubereka ko yishimiye ikintu ari mekanizme ya defense yo kugira ngo we abidefende bidakomeza no gukwirakwira mudakomeza no kubihereza uburemere bwinshi wakavuga ati okay reka mbyemere nabwire ko ntacyo bintwaye ari nanjye wabigizemo uruhare nanashaka ko bijya hanze kugira ngo bya bintu mwebwe uburemere bya bifite butakanye none umwe mugatekereza ko biriya bintu ntacyo byamukozeho niki ariko yababaye byamubabaje byamugirije kure. Umuntu wese kiriya kintu cyabayeho abakeneye kuganirizwa pe abakeneye ko umuntu amuba hafi akamugira inama akanamuhumuriza kuko buriya nubwo yaba yabigizemo uruhare abakeneye umuntu wa hafi akamuhumuriza. Hari abahumuriza avuga ati sinari narakubwiye ahubwo akarushaho kumukomereza cyangwa se yabibona nawe akabimwohereza ati wibonye cyangwa koherereza umufandimwe ati wabonye ibyo barimo bavuga kuri mukuru wawe umusaza wawe wenda nk'ikintu nakongera aho ngaho ubundi umuntu wabikorewe ikintu dushobora no gutekereza bwa mbere twirinda kuvuga ngo reaction yako kanya hari umuntu ubona post nk'ahantu nyuma yuko ayibonye akavanga uyu muntu ngenda mwica tu ndagenda mutera icyuma cyangwa se ndagenda munige kuko yankoreye ibintu bitari byo cyangwa se ngiye nzamusebya kuko ari tuvuga ati tuzaho gato ubanze utekereze ikigiye gukurikiraho ubwo ibikurikiraho ni ibiki.
hari naho bigira hingaruka bino bintu abantu bazabikinishe haho bigira hingaruka ugasanga nyine agize n'ikibazo cyo mu mutwe nyine gikomeye ageze ku rwego rwa depression stress ikamurenga kwiyahura agapfa ibyo ni ibintu ingaruka zizanye yego cyane bibaho kubera ko aba yasebyerega araseba akavuga ati cyubahiro cyanjye cyangwa se uburyo narimeze muri societe birarangiye so iyo tuje noneho ibyo bibazo wenda byo mu mutwe akumva byagenze gutyo aganira nka nabaganga b'ibyo mu mutwe nkuko yarabivuze docteur ngaha akagenda akabegera noneho ikindi tumushishikariza iyo habayeho bikaba icyo gihe ashobora kugana inzego za leta zikamurenganura yego RIB irabikora ugasanga nyine bamuhaye ubutabera umeze neza kwihanira byo nta birimo nifuza kuvuga kino kintu dusa nka ndabona amasaha ubwo mutarabituga ariko nabibonye ariko turuga makuru tuze dusoza dufataho n'umwanzuro nta kibazo yego okay icyo nari ngiye kuvuga byari gusa nk'umwanzuro ariko reka nkivuge mbere yuko wenda amakuru ajyamo ku muntu byabayeho ku muntu byakucyese kuri victime byakorewe ni byiza ko mu byabaho byose mu byo akora byose yakirinda gufata umwanzuro akibabaye kuko biri mu bintu bitera kwicuza cyane nyuma yuko wafashe umwanzuro ushaka gufata umwanzuro wo kwihorera uvuga ati okay yavuze muri space yatanze video yange yakoze live rekanze nanjye nkorera iki kimwe cyose nchaka aba influencer bose mbegeranye tumuvuge tumwote uwo mwanzuro ufashe uzazana ingaruka zabo mu byo yakoze ashaka ko yarabikoze ntibigire icyaha ariko we ugiye kubisubiramo ugiye kwihimura cyangwa se revenging ukabikora ugakora ibigize cyaha ugasanga uri gukurikiranwa kandi nyiri ukubikora atari yanakurikiranwa kubera ko wakoze ibintu kibabaye ujyanaho umujinya mwinshi ukora n'ibiremere cyangwa se n'ibirenze ibyo yakoze so kimwe mu bintu ugomba kwirinda cyangwa se biba bigomba kukugayidinga no kuyobora ni ukwirinda gufata umwanzuro ukibabaye yego reka ikindi uza kukitubwira nyuma y'amakuru nari maze kuvuga yuko niba wagize ibyago iki kintu kikakugeraho cyangwa se bimwe mu mafoto yawe video yawe n'uruvugo no kuba wavugwa cyangwa se wakatakwa mu buryo umwe cyangwa undi kuri izi mbuga nkoranyambaga ikintu cya mbere ni ugutuza iri de brand yabikomojeho ikintu cya mbere ni ugutuza ukaburetse kwihuta cyane kabiri ni ukwirinda gufata umwanzuro ukibabaye nari maze kubisobanura irinde gufata umwanzuro ukibabaye kuko ushobora gufata umwanzuro uremereye noneho kuruta ibyabaye harimo no kwihimura cyangwa se gukora revenge ukajya kwihimura kuri ba bandi babivuze ba bandi bari kubikora ugasanga noneho wowe ukoreyemo ibyaha biruseho binarushije ibyo wabakoze ikindi cya kabiri nashaka kuvuga ni ku bantu ba kuri twebwe abakonsomateri twebwe twakira ibivugwa abitrendinga n'iki ni byiza kumenya cyangwa se kwibaza bino bintu bibiri kwibaza ngo ibintu ndi kwakira n'iki nabihinduraho hari ikintu nabihinduraho n'ibintu uri kwakira nta kintu wabihinduraho ari amakuru gusa no kubimenya nta n'icyo wibaza ngo n'iki nabihinduraho n'iki bimariye iyo uri kureba wabyanareza ugasanga nta kintu bikumariye aya makuru ntabwo aba ari ngombwa kuyamenya nta nubwo aba ari ngombwa gukurikira ibyo bintu keretse gusa uzi ko we ntacyo bikumariye ariko ari ibintu bifitiye inyungu cyangwa se bikimariye mugenzi wawe ukaba wabimenya kugira ngo uyimusangize ikindi ni ukwibaza ngo niki nabihinduraho niba nta kintu wabihindura ibintu byabaye kubera icyo uri kwifataho umwanya munini kereka niba wenda ari umuntu muziranye cyangwa se umuntu wayishare inzu wayisangije uri buhite umwandikira ati kuraho ibintu post nzizi ariko se nawe urayifashe urayitanze nawe urayifashe ubisakaje mu bandi uri kurushaho kwica no gusenya kurusha kubaka tubyirinde kwica uzi ko kwica ahubwo ari cyo kintu dukora buri munsi kuko ibintu byose buriya bipfira mu bitekerezo none se byapfa nta cyabyishe siko tunavuga mu mvugo bizisanzwe ngo byose bipfira mu biteke byiba byishwe n'iki se biba byishwe na bya bintu twinjijemo n'iya mitekerezo yacu n'iya mahitamo dukora mu buzima bwacu bwa buri munsi ayo mahitamo yo guhitamo ngo ngiye kureba iki kintu kandi ubizi ko nawe ubwawe nta muntu kigufitiye uri kwica murakoze yego
murakoze cyane nange nongiyeho kubyo Dr. yaravuze dukwiriye nyuma yuko tubonye izo video ziri kutuvugwaho dukwiriye kongera nanone tukirinda kino kintu hari uburyo bikugeraho bikakugiraho ingaruka ikomeye ugatekereza kuvuga ngo mbere nyuma yuko bimbayeho reka ngane ibintu bishobora gutuma izo ngaruka nkazumva ngiye ku giti cyanjye hari ababyumva bakajya mu nzoga zikaba nyinshi ugasanga umuntu ahuye n'icyo kibazo agiye kunywa inzoga nyinshi agize n'ibibazo bikomeye cyane byo mu mutwe niyo mpamvu ikintu cyo kugira niba usanzwe utanywa inzoga uzirinde ikindi mu gihe wagize nk'ako gahinda gakabije cyangwa se habaye ibindi bibazo bikomeye kwegera abantu ukareka kubahunga kubera ko iyo ubahunze uragenda ukitekerezaho cyane bikaba byakubera ikibazo kayigunga mu nzaka kanga gusohoka yego so icyo gihe cyangwa kanihisha yego icyo gihe rero turavuga ngo byibuze egera abantu bakuru kuri wowe ushobora kugisha inama bari hafi byaba ngombwa ukagenda nyine ukajya no kwa muganga hari abantu baganiriza bakansoringa ku buryo ushobora kuvayo nyine byibuze wifitiye icyizere ikindi cy'ingenzi turavuga ngo we gucika intege mu buzima bwawe ibyo ukora so kubera ko igihe bikubaye ushobora kungabanya n'akazi wakoraga cyangwa se nibyo winjizaga wasoraga hanze bikagabanuka ku buryo bukomeye icyo gihe rero tuvuga ko uri kwica kabiri bivuze ngo umuntu yakuvuze hanze wenda ntibimeze neza ariko nanone nawe yego n'akazi karapfuye rero gushyiramo imbaraga nk'uko his excellence akunda kuvuga ngo hari abantu batuvuga nabi hanze ariko nyuma yuko tubibonye turakomeza tugakora ibyo ngibyo rero ni ibintu by'ingenzi tugomba gukora nk'urubyiruko ejo hazaba heza cyane yego reka tunabashimiye cyane iki kiganiro dushobora kugikoraho n'iminsi n'iminsi yindi ariko n'ubutaha muzagaruka dukomerezeho murakoze cyane rwose kandi turanabashimira kubwo kutugira icyizere urumva ibintu byama abantu benshi kuba mwabuze mutereka tubwire Bob na Rede Brande n'umugisha turabashimiye murakoze twishimiye ikiganiro twagiranye yari umuhanzi Rede Brande umunyeshuri muri kaminuza ndetse twari turi kumwe na Dr. Bob Smaile nawe akaba ari umuganga ndetse afite nibyo akora birebana n'ubuganga mwakoze cyane.